Bombe! Iyi nayo ni breaking news. Amakuru agezweho ni uko intare za Sarambwe zarangije kuba zafata ikibuga cy'indege cya Kavumu. Murabibona ko batangiye gufatiraho selfie. Byifashe bite iby'ifatwa ry'ikibuga cy'indege cya Kavumu? Ni nyuma y'uko ejo byavugwagwa ko intare za Sarambwe cyangwa se M23 yafashe bidasubirwaho agace ka Kalehe, ni nk'ibirometero 20 uvuye ku kibuga cy'indege cya Kavumu. Twibukiranye neza ko iki kibuga cya Kavumu cy'indege cya Kavumu ari ikibuga gikuru nyine utabasha kuba watakaza mu gihe uri kurwana na mugenzi wawe ku bijyanye n'imirongo y'urugamba, kubera ko aricyo kibuga gikuru cy'indege muri Kivu y'Amajyepfo cyangwa se mu mujyi wa Bukavu. Dore ubu ngubu rero uko byifashe. Rero nyuma yo gufata Kalehe bateye intambwe ya kabiri, ari n'ikimenyetso simusiga cyo guha gasopo uwo bita Felix Antoine Tshisekedi, bamubwira bati ceceka muze, ceceka muze, nta ngabo ufite rwose, reka wemere ibiganiro cyangwa se dukomeze twegere imbere dufata n'utundi duce. Rero nuko bifashe aba basore rero bakiri bato cyane barangije gufata iki kibuga cy'indege cya Kavumu nta mirwano myinshi nk'uko byagenze ku kibuga cy'indege cya Bukavu. Igisigaye ni no gufata umujyi wa Bukavu bakabohora abaturage bari kurenganirwa mu mujyi wa Bukavu, kubera ko hari kubera ubwicanyi bwinshi cyane mu mujyi wa Bukavu bukozwe n'ingabo za FARDC, Wazalendo ndetse na FDLR ndetse n'ibisambo n'ibisuma byose muri uriya mujyi wa Bukavu ngo bimeze nabi cyane. Ni ibirometero 30 gusa bisigaye nk'urugendo rw'isaha kugira ngo babe babasha kuba bakwinjira mu mujyi wa Bukavu. Twebwe icyo dukora tugukubita breaking news hano ni kuri Real Vibe. Nk'ibisanzwe nge nitwa Eric wacu, nizere neza ko warangije gukora subscribe kugira ngo izindi nkuru zose zijye zikugereraho ku gihe cyangwa se uzibone mbere y'uko abandi bazibona. Nge nitwa Eric wacu nk'ibisanzwe, niba udakoze subscribe rwose nawe waba warahindutse pe, waba warahindutse, ntabwo waba ukiri wa wundi wa kera cyangwa se wa wundi wo mu mwaka ushize. Kavumu Airport tombé, Kavumu Airport tombé, yarangije gufatwa kabisa bidasubirwaho n'aba basore ba intare za Sarambwe cyangwa se ba M23 cyangwa se mu Kinyarwanda M23. Imana ikomeze ibarinde kandi ibafashe, ibahe imigisha myinshi cyane bakunzi ba Real Vibe.